tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produits z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya, mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produits zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose, zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twahagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL mu gihe cy'iminsi 7 gusa imiti yamaze kubageraho. Ku bari mu Rwanda ku Gisenyi ni ku muhanda w'Amadepo ibumoso umanukiye kwa Karaveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents hakurya ya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale Dogoma hafi ya Rompwe umuryango wa kabiri aho bisi zisohokera. Turabibutsa yuko Igoma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy, imitsi ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Yes, reka twongere tubasuhuze cyane, twongere tubifurize igicamunsi cyiza, tubonero kandi rwose kubaha ikaze n'ubundi nk'ibisanzwe hano muri aya makuru yacu kuri Eugene Official. Dushimire cyane mwebwe mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera ku buryo iyo dushyizeho inkuru cyangwa se tugejejeho rwose ikiganiro mama mbere mu guhita mubona inkuru ikihagera. N'iby'agaciro turabashimiye cyane kudesha rero kuri mwese mwamaze kuba mubikora. Hanyuma kandi dushimire cyane nawe ugiye kubikora, tubonera kandi kubaha ikaze rwose aho mutwumva muherereye. Amakuru yacu rero n'ubundi murabizi ko tugenda tugaruka hano muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru, ubwo ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aho n'ubundi tugiye kugaruka tukagenda tureba amakuru mashya agezweho ari kuvugwa rero muri bice cyane aho imirwano n'ubundi yongeye kuramukira hano muri izi nkengero za Uvira. Ndetse iyi mirwano nk'uko amakuru atugeraho akaba nanone yiganjemo indege zitagira abapilote ndetse no kurasa n'imbunda zirasa mu ntera ndende, zimwe no bita ngo ni artillery cyangwa se zimwe nyine bita ngo ni sharing, icyo bita shell de combat. Na makuru atugeraho muri iki gitondo cyangwa se yatugeze amasaha mu gitondo atubwira ko haramukiye ibitero n'ubundi ibitero bikaba byagabwe n'ubundi muri biriya bice by'abanyamurenge hari muri za Rugezi ndetse na za Mikenke, aho bavuga ko drone ndetse yewe zaturutse zahagurukiye ku kibuga cy'u Burundi mu Bujumbura. Reka rero zahagurukiye ziza rero kurasa hano muri bice bya za Mikenke birimo abanyamurenge ndetse yewe na hano muri za Rugezi. Hanyuma bikavuga ko ngo uwitwa Neva yarahiriye ko agomba gutuza ruko kano gace ka Rugezi mu by'ukuri yamaze kuba akigarurira. Kugeza amasaha ya rero n'ubu ngubu ibitero cyangwa se imirwano iracyariho kugira ngo mwumve ko ari imirwano ikomeye cyane. Mwibaze namwe imirwano yatangiye mu gitondo tugeze ku isaha 5 imirwano ikiri imirwano. Amakuru rero akanavuga ko yewe abamaze kwagwabo atari bake rwose ari benshi cyane, kuko ngo izi ngabo z'abarundi zikomeje kuhatikirira, dore ko hari ahantu ngo M23 yamaze ndetse no kuba yoherezo abarwanyi kugira ngo bajye gufasha uyu mutwe wa twirwaneho. Nyuma y'uko bari kubona ko ibitero byose birimo birabera hariya, byasabye rero M23 ko yoherezayo abasirikare kugira ngo bajye gufasha Sematama Sharire rwose umaze hafi ibyumweru bigera muri 3 arimo ararwana ari mu rugamba hariya imurenge. Nguko rero uko imirwaro imeze gusa, ariko andi makuru akanavuga ko na hano mu nkengero za Uvira naho rwose mu kanya ku isaha yine ngo imyiteguro yasaga no iragaragaza ko naho anytime bashobora kuba bakozanyaho, kuko twagiye tubona kenshi hari n'igihe izi ngabo zirwana ku butegetsi bwa Kinshasa iyo zishaka kwiyenza cyangwa se kuba zatangiza urugamba kuri M23. Nabonye nta sabagira hari n'igihe rwose bafatana
nyuma ya saa sita bavuye rwose muri lunch time bakaba bahita batangira kugaba ibitero kuri M23. Iyi Uvira nabonye mugenzi wacu wandika kuri eugene-officialnews.com cyangwa se kuri website yacu, niwe wavuze ngo imaze kuba gereza, ni nka gereza mu by'ukuri ku Banyamurenge. Impamvu rero iki kintu rwose nanjye ngihamya cyangwa se nemeza ko ariko bimeze, hano hari Abanyamurenge bari hano muri Uvira, muri uyu mujyi wa Uvira, babayeho nabi ku buryo babayeho nabi bazarendo birirwa bakorera ikintu bita urugomo, abasore bagakubitirwa ubusa. Ubwo tugashyiraho wenda dushyireho n'ubucuruzi bwabo ntibugikorwa kame. Ibyo byose rero nibikorwa twavuga mu by'ukuri byabo biri kugenda bisubira inyuma. Babuze uburyo kibavamo hano muri Uvira ngo berekeze i Murenge nibura basatire bajye mu bice birimo twirwaneho. Ibyo barabibuze, babura uburyo ki bashobora kuba bava hano muri Uvira nibura ngo bahunge bajye muri za Kamanyora cyangwa se bajye mu bice M23 irimo, ndetse no kuva bava hano mu gihugu hano muri Uvira nibura ngo bajye mu gihugu cy'u Burundi biranga. Basa n'abarimo hariya, nta ushobora kuvamo n'uyu numwe. Urumva rero ukuntu habayeho n'ubuzima bukomeye cyane. Ibaze nawe kuva mu by'ukuri izi ngabo zatangira kwipanga muri umujyi wa Uvira watangira guhungabana. Ibaze nawe ubuzima babayeho n'ubuzima bukomeye cyane, kuko nta ushobora gukora ngo bigende. Abari bafite amaduka yarasahuwe. Urumva ko ibintu biri hariya ntabwo byoroshye n'aka na gato. Uyu nyamwanditsi rero cyangwa se uyu munyamakuru wanditse iyi nkuru, nubwo wenda nta ntigeze nyinjiramo cyane ngasoma headline yayo, rwose avuga ko Abanyamurenge iyo Uvira yabaye nka gereza yabo kuko ntibasohoka. Ubwo nanjye nka comment nasaga no nongeraho, kuko ibiri hariya ku Banyamurenge byo ntago byoroshye n'aka na gato. So barakubitwa, bazarendo bakubitwa bakwishora nko kuri Vetura bagakubitwa, bakaza aribo bari kubiryora bati bene wacu bene wanyu barabarashe batumaze. Urabona n'iki yivi na yivi, kandi mu by'ukuri abangaba nta ruhare n'uru na rumwe bigeze babigiramo kuba bakwataka cyangwa se batigeze bababwira ngo ni mwatake. So nibazo bikomeye cyane rero nkuko babigenda bigaragara. Tukiri hano rero n'ubundi reka tubabwire ko hano muri aka gace kaza ubwo ni hano muri za Kamanyora, ni naho hari n'umupaka. Karo gace burya niko kabamo n'umupaka uhuza u Rwanda ndetse n'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bavuga ko hafatiwemo abasirikare bagera kuri 3 n'ubundi ba FARDC ngo bari bajemo gutata, baje rero batambaye uniform, ariko amakuru akavuga ko n'ubundi bakomoka muri bino bice bya za Kamanyora. Bikagerwa nkuko bari basa n'abari batorotse nyine muri make byabayobeye hara muri za Uvira, kuko no bari badeployinze rero ngo byasaga n'ibyabayobeye biyizira hano mu mujyi cyangwa se baza hano muri Kamanyora. Ariko ku rundi ruhande bakavuga bati ntabwo ariko bimeze, atahubwo barabatasi, kuko iyo baza kuba biripotinze cyangwa se iyo baza kuba baje bahunze bake bari reportinze muri AFC M23 bakaza bakabaho mu mutekano. Ubwo ikiriho rero bari guhatwa ibibazo, ndetse mu by'ukuri ubwo uri buze kwisobanura bikagaragara nebwo nyine baramuboha. Nge mbona nta n'ikintu rwose nakongeraho. So nguko rero uko ibintu bimeze, amakuru yacu nuko nguko ateye hano muri bice. Reka rero tugerageze dushakishe mugenzi wacu Vincent ku murongo wa telefone kugira ngo nawe tufatikanye kugenda tubagezaho n'izindi update, dore ko amakuru ari menshi cyane tugiye kubagenda tubagezaho hano kuri Eugene. Waramutse neza Vincent? Wero neza? Wero neza bwana Paito? Urakomeye? Ndaho ntacyo shinja Imana. Ibintu byageze wandabaga. Ndabaguwe ari umuntu wa kera wakoze ibintu bitari byo. Ibintu bitari byo
bitari byo rwose bibi byandabaga nyine kuko byari ibintu bidakwiye. oya yakoze ibintu bye by'umwihariko babyita ibyandabaga ariko ntabwo yakoze ibintu bitari byo, yakoze ibintu biri byo. Ndabaga wafashe akayishyira ku rusenge akayishyira hejuru ngo ujye kurisha, urumva byari byo. Ibyo ntabwo ari ahubwo ndumva Byandabaga utabizi. Ndabaga yasimbuye se ku tabaro ku rugamba, biba ngombwa ko yitoza imirimo ya gisirikare kuko se n'amabere bagera igihe ngo barayaca, urumva. Ndabaga ari umukobwa, yari umukobwa rero byari ibintu bidasanzwe kugira ngo umuntu w'umukobwa mu by'ukuri abe yakora iyo mirimo. Kandi ise ngo yabyaraga abakobwa gusa, urumva nta muhungu yari afite ugomba kumusimbura ku rugamba ari gusaza. Ndabaga niko gufata icyemezo. None izo nka uvuze ngo yashyize ku rusenge nangwa ni urimo urabwitiranya na Nyangara. Ndabaga ni benshi. Oya wowe urimo urabwitiranya na Nyangara. Nyangara. Ibintu by'imigani ujye umbwira ngo usobanurire kuko buriya nibyo mbagamo. Umugani wa muvandimwe wa hano iwacu Musanze rwose uvuga ati nibyo mbagamo. Ubwira n'abantu bari rwose amatsinda nabo bamenye iyi migani. N'abari za USA bari mu Bubiligi. Ba Celestin avuga Imana abo ngabo rwose baba bakeneye iyo jya ati imigani abitwa ba Hurumati. Nkunda washyiramo ibintu by'imigani migufi cyangwa se imigenurano, ya migani nyine yo kuburizamo. Harimo witwa Mwumva neza rwa Mucyo Andarada. Andarada iyo ngiyo za Amerika nawe bose arega niyo no kumutuza. Iyi migani niba yizi nawe yongera yibuke. Umugani wa Ndabaga urumva ko mwimisi akwiye kuba yongera kuyibuka. Vise impamvu rero nari mvuze ko ibintu byageze iwa Ndabaga, ibi nari mbivuze nkurikije uko n'ubundi byaramutse burana imirwano birumvikana. Ariko noneho impamvu mvuze ngo byageze iwa Ndabaga nuko n'ubundi muri amasaha nandi mbona agenda mbwira abadukurikiye ko rwose kuva mu gitondo ngo indege zitagira abapilote n'ubundi ziri guhagurukira Bujumbura zikerekeza hariya Imurenge, zirimo kugenda zirasa n'ubundi nk'uko basanzwe babikora. Gusa ariko noneho ndagira ngo twinjire no mu yandi makuru agiye atandukanye Vincent, wenda by'umwihariko duhere nka hano Igoma aho bavuga ko rwose AFCM 23 yongeye kwihanangiriza ubutegetsi bwa Kinshasa. Ndagira ngo twongere tubigaruko na magambo nabonye atangajwe na Lawrence Kanyuka yarakaye cyane, ubona rwose afite umujinya w'umuranduranzuzi. Nibyo n'amagambo atangajwe nyine n'ihuriro rirwanya ubutegetsi bwa Kinshasa rivugirwa na Lawrence Kanyuka. Avuga yuko iri huriro rero rirwanya ubutegetsi bwa Kinshasa ko rutazihanarira ibikorwa n'ubutegetsi. Aravuga ati ubutegetsi bukomeje kugaba ibitero mu bice byinshi bigenzurwa n'ihuriro ryacu. Aho FARDC, FDLR, Mayi Wazalendo, Abacancuro ndetse n'ingabo z'Abarundi. Ati bifashishije ibirindiro byabo biri Uvira ndetse n'ibiri ku kibuga cya Melchior Ndadaye. Rwose Melchior Ndadaye ikomeje kuza mu matwi kandi bura Vincent impamvu abagabo bari kuyivuga bura no kugira ngo nibayirasa atazagira uvuga ngo he buriya bari kunyiripura tukayirindimura nibazavuge buriya niho bari kuganira bati indege zose ziri kumanuka zije kurasa ziri guturuka kuri Melchior Ndadaye ku kibuga cya Bujumbura. Buri munsi amatangazo, buri munsi abasirikare ngo ibikoresho nta handi biri kuva ni Melchior Ndadaye. Iri ni iburiye navuga ko ari ngihimburo Vice nge ndimo ndabona iki kibuga bashaka kuzakira so buzakera. Bizaba kuko Uvira iri hasi ariko za Minembwe twirwana biri ndetse n'abandi bagakufu. Ubona ko bari hejuru ku buryo gupirona hariya byoroshye ibirometero 25 n'ahantu hateta hatetanye. Imbunda rwose hari imbunda zirasa harani ni nk'akana. Uribuka wenda nuko afatiwe ugatera n'amaboko. Wenda tuzajye tunagaruka inyuma gato cyane kugira ngo abantu tubumvishe uko bimeze kugira ngo babyumve wenda tunifashisha ibyabaye n'ubundi. Wibuke ko Vice hari igihe cyagiye kuba hano mu mujyi wa Goma ikiri muri état de siège ikiri mu maboko ya FARDC. Bugiye guca za suko ibasanga zose zarimbaguwe zarashwe nizo drone zari zirimo zarashwe izindi bahita babihungisha batazi ngo zarashwe nande.
byarahwihwishwe ko icyo gihe ariyo muvetura ngo yaba yarazirashize yarasanye umujinya sinzi niba icyo gihe nawe iyo nkuru warabikurikiranye nkabivuga rero nshingiye kuki niba izi drone ziri guhaguruka zikava hano muri Ndadaye cyane kuzabujumbura ntibizagutangaze muvetura ikoze operation idasanzwe ikaba yokoherezaho drone ikarasa iki kibuga cy'indege da byaba byose nibyo Lawrence Kanyuka yavuga ati ingabo z'abarundi ndetse n'abo bacanshuro turakomeje kugaba ibitero bikomeye kandi ibitero biri mu bugome bigabwa mu bitero bitewe n'abaturage benshi ati cyane mu misozi ya Minembwe hatuye abanyamurenge ubona yuko ubutegetsi bwa Kinshasa bugamije kubagirira nabi turakomeza ukagera mu gace tugenzura ka Katasomwa naho kandi gatuwe n'abaturage benshi ukabona ko Kinshasa nta kindi gamije n'abo bafatanyabikorwa babo baba arabatansigo baba ari ingabo z'abarundi yaba umutwe w'iterabwoba FDLR umutwe w'abagizi ba nabi wa Maimai ndetse na Wazalendo asaba bose rero ubona bagamije kugira ngo bakomeze kwita abaturage b'inzirakarengane ati kuko urebye ibyabaye mu Rugezi bakoresha drone za kamikazi zikahitana abaturage b'abasivile badafite aho bahuriye n'intambara kuko ntabwo bari kurwana n'ubu butegetsi wageraho bita Gahororo kareba ibyakozwe hifashishijwe imbunda zikoreshwa ku butaka ndetse na drone zitandukanye za CH4 ati byo byose ubona ko bagiye babikora bagamije gukwirakwiza intambara mu bice bitandukanye kuko wagera za Mwenga ugasanga igitero guhera ku itariki 25 kugera ku itariki 30 z'ukwezi kwa munani ibitero byari generalize ati wakomeza ukagera bita Kasika ugasiga ukagera mu gice bita Pwene d'Orusizi ataboza ukabona ko ubutegetsi bwa Kinshasa ibikorwa bukora mu bugome ariko twebwe na AFM 23 ntabwo tuzakomeza kurera amaboko ati tukomeza dukure amaboko yacu mu mifuka noneho duhangane n'ubu butegetsi buri kuzinyora declaration de principe duherutse gushinya ati ntabwo dushobora kubemera ko bakomeza kutugirira nabi icyo tugenzura bika abanyagihugu bacu bazira akarengane mu butegetsi bukomeje gufatikanya n'abajenosideri ndetse nabo kamwe n'ingengabitekerezo ya jenoside ati urebye uko ubutegetsi bwa Kinshasa buri gukwirakwiza amagambo y'urwango hirya no hino mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu karere atubona yuko ubutegetsi bufite gahunda mbi yo kugira ngo bwanganise abaturage noneho usibye kubica mu buryo bwo gukoresha intwaro babite no mu buryo bw'ibitekerezo ku buryo igihe cyari cyose wabona umuturage wa Kongo nta gaciro cyo kubera ibitekerezo biri yaba bigemo n'ubutegetsi aho baravuga ati ibitero byinshi abantu benshi ati ntabwo turakomeza kubyihanganira no kugiye guhaguruka dukomeze kurinda umuturage nk'uko tubikora kinyamwuga ati kandi byo kuzimya izi ntwaro duhereye aho zikomoka nk'uko wari ubivuze ntibyagutangaza ubonye bageze muri Uvira nk'uko batanze bituma tubavuga ati turaje ukabona abarundo turageze ni Burundi bari za Mirenge bagakoresha bya bitaro byabo kimusiga ukabona barahapiromye rero bigasigara biba imifuko ndetse n'ibindi none vise ko bimaze kugaragara ko izi ngabo cyangwa se igihugu cy'u Burundi kijanditse muri iyi ntambara nk'umusesenguzi urabona ari nk'iyo ngingo iyi ikirengera ku buryo mbese ni nk'iyo ngingo yatuma MV itarasa kuri iki kibuga cya Melchior Ndadaye niba bavuga ko bagomba kuzimya izi mbunda ziri kubarasa naho ziri guturuka nk'iyo ngingo ubona yatuma habaho kuba M23 itarasa kuri iki kibuga cya Melchior Ndadaye kiri guturuka ibitero bya za drone hari impamvu nyinshi M23 byatumye itarasa impamvu ya mbere nuko nyine abarundi bagira imbaraga ndetse n'abafatanyabikorwa ba FARDC bakirukana M23 iyo ni impamvu ya mbere ikingiye ku Burundi impamvu ya kabiri ni uko amasezerano ya Doha ndetse na Washington byashyirwa mu bikorwa impamvu ya gatatu ni uko perezida Tshisekedi yakemera kubahiriza inzira de confiance M23 yamugejejeho impamvu ya kane ni uko abaturage bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko Senko yabitabye ndetse na ACC bagirana ibiganiro b'abanyepolitike baba abatari abanyepolitike na sosiyete sivile noneho bakitana kugira ngo bakemure ibibazo biri hagati yabo nk'abanyekongo izo nizo mpamvu zatuma M23 itarasa hari ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi yaharasa kubera yuko
uburyo igihe umuntu wese ukurasa aho afite base militaire kuba wamurasa ntako zaba ukoze mu rwego rwo kwirwanaho. twabonye ejo bundi twabonye kino gihugu cya ntuza kirasa ibirindiro bya Amerika hano muri za Dubai Katari. Biriya bwari uburyo bwo kwirwanaho nyine nibyo mubwiye ngo igihe icyo ari cyo cyose umuntu ukurasaho afite base militaire kumurasa nawe ntako uba ukoze kuko uba witabara. Aha rero M23 ishobora kubikora nayo ikaba yaharasa nubwo byaba bibaye igikorwa gikomeye cyane Burundi bushobora gufata nk'ubutotoranyi ariko mu rwego rwo kwitabara AFM 23 bikoze nta kosa yabikoze. Aba barajya mu mitsida nge ndimo ndabona ariyo biri kwerekeza Vice, niyo mpamvu ahantu mvuze nti reka tuhatinde tubanze turebe noneho uko turi kugenda tubisesengura niko n'ingero ziri kugenda ziza. Ibaze ko Irani yarashweho na Amerika. Irani iravuga iti niba ntafite ubushobozi bwo guhita ndasa muri Amerika reka ndase noneho ibirindiro byo biri ahangaha ibiturikiriza hehe hari Katari muri za Doha. Vice ibya Amerika ntabwo wabigereranya n'ibyo Burundi nakuko kubera ko Amerika ibyo yakoze n'ubushotoranyi. None bose borasi bavuga nk'ubushotoranyi buri mwanya baraza bati dore zahagurukiye ntabwo ari ubushotoranyi Uburundi bwakoze kubera ko bwasinye amasezerano n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ariko MV turihanganye n'ubwo butegetsi. M23 nyine mu mategeko mpuzamahanga ubundi M23 ni umutwe witwaje intwaro ukwiye kurwanirwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa usomye ibivugwa n'amategeko mpuzamahanga. Yego. Ariko wajya mu buryo bw'imibanire ugasanga M23 ibyiharanira mu buryo bw'imibanire ni ibintu ubona bifite ikingiro. Buriya kuko amategeko uyahuje n'imibanire ntabwo bihura, ubona yuko amategeko araho igenda yirengagiza bimwe mu bintu byagakwiye kuba bifatirwaho urugero mu by'imibanire. Niba umuturage avuga ati ngiye maze imyaka igera muri 20 n'ubuzubwo uburenganzira rero niyo mpamvu narakwiye kuba mbubona agashinga umutwe witwaje intwaro noneho agahaguruka kugira burwanire. Urumva mu buryo bw'imibanire ibyo avuga birumvikana. Ariko mu buryo bw'amategeko iyo ushinze umutwe witwaje intwaro burya kuko igisirikare cy'igihugu kiba gifite inshingano zo kurwanya ubutugire bw'igihugu ndetse no kurinda imbibi baza nyine bakurasa. Nibwo buryo M23 ubona ubutegetsi bwa Kinshasa bubarasa bukaba M23 ivuga iti twere muraturasa kandi turi abanyekongo. Kongo ikaba twere twasinyanye amasezerano n'igihugu cy'u Burundi kugira ngo kidutabare. Abo nta kosa cyane birimo mu gihe Uburundi bwagakwiye kuba buhangana na M23 niburasa abaturage. Ikibazo kirimo hano cyatuma M23 isa n'itabara abaturage nuko izi ntwaro zituruka mu gihugu cy'u Burundi zirarasa mu bice bituwemo n'abaturage n'izirasa ibirindiro bya M23. Mu gihe baba barasa ibirindiro bya M23 ntibarase igice gituwe n'abaturage b'abasivili. M23 iramutse irashe mu Burundi yaba ari ubushotoranyi. Ariko mu gihe yaba irasa abaturage nk'uko M23 bivuga mu buryo bwo kurwana kw'abaturage kurasa izo mbunda ziri nta kosa ryaba ririmo. Irazirasa rero irazirasa pe nkurikije M23 nayo ishobora kubireba ikavuga ati mu gihe twaramuka turashe mu Burundi mu buryo bwa diplomasi byatugiraho ingaruka zikomeye ku buryo n'ibihugu byaterana bikaza kutugirira nabi. Kuko ibihugu bimwe byavuga biti ntabwo M23 kirwanira kubohora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abaturage bayo baboshywe. Atabuko urabona yuko ari ubushotoranyi igamije. Ntabwo yapfa kubikora gutya kuko icyo yakora ni ukwirinda ibyo bitero byose biturukayo ariko ikabyirinda nyine iri ku butaka bwa Kongo. Mu gihe yarasikarasa mu Burundi mu mategeko mpuzamahanga cyaba ari itaha kandi gikomeye. Niyo bita crime d'agression kandi urumva ICC yazabakurikirana. Avise hanyuma ngo Tshisekedi rero ngo yemeye ibiganiro bihuza abanyekongo avuga ko nta gisubizo yiteze mu bihuza mu bahuza cyangwa se babahuza mu biganiro nyine ubwo bibera hanze ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nibyo Tshisekedi perezida nyine wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko yemeye ibiganiro bihuza abanyekongo nta gisubizo ngo ategereje mu buhuza bwo hanze ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uko yabivuze. Aravuga ati ngende umuntu w'urangwa n'ibiganiro igihe cyari cyo cyose. Yego. Naho ntwaro nk'uko kuba nifashisha mu kugira ngo
nshyire hamwe abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yakaba yatangaje ko rero ngo ntacyo ateze yazabona mu biganiro bikorwa hanze y'igihugu. Yego, baravuga ati ibiganiro byose bibera imbere mu gihugu nibyo mbona byabasha gukemura ibibazo biri mwa kino gihugu, kuko abanyekongo bicaranye tukaganira byaba ari byo byiza. Ati rero ntabwo dukeneye abahuza bo hanze y'igihugu cyangwa dutegereje ibisubizo bifatika mu biganiro byabera hanze ya Kongo. Wabonaga ko basubizaga Thabo Mbeki, urabizi ko aherutse kwanga yuko bazitabira ibiganiro Thabo Mbeki n'ishyirahamwe ryo bari basabye Kongo yuko yaganira na M23 ndetse n'abandi banyepolitiki batandukanye barimo Mathieu Fayulu, barimo ba Moise Katumbi, barimo ba Joseph Kabila n'abandi benshi batandukanye. Ariko umunota wa nyuma Kisekedi akaba yaravuze ko ibyo biganiro batavyitabira, ko Thabo Mbeki yagaragaye nk'ingambanyi kuko yahuye na Joseph Kabila mu bihe bitandukanye. Ibyo byose rero ukabona yabivuze mu buryo kugira ngo kuri cyasubize Thabo Mbeki kuko yarifuje kubahuza. Nanone kuba avuga ko yemera ibiganiro by'imbere mu gihugu, urabona arimo arasubiza ibyifuzo by'ishyirahamwe rihuza abepiskopi Katolika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahuriye muri Seko, ndetse n'ihuriro ry'abaprotesta bahuriye mu ihuriro bita ACT. yego, Bakaba batasabye yuko bagirana ibiganiro nk'abanyekongo ubwabo, amadini, sosiyete sivile, abanyepolitiki batandukanye, abari bitwaje intwaro ndetse n'abatitwaje intwaro, yaba ari abatwara ubutegetsi ndetse n'abataburwanya mu buryo bwa gisirikare. yego, urabizi ko banaherutse kwandika inyandiko ndende berekana ibyifuzo byabo ndetse n'uko ibyo biganiro byakorwa, bakayishyikiriza Perezida Tshisekedi. Urumva ko kuvuga gutya n'uburyo bwo kubasubiza, ariko ntabwo nitewe yuko biraza kuba, kuko niba rimwe na rimwe abivuga ariko ukabona hari abashyira ku ruhande. Urabizi ko M23 kenshi na kenshi akunda kwishyira hanze y'ibi biganiro akavuga ngo ntabwo muri abanyekongo. Ntabwo nitewe ko ubundi byaba by'igisubizo mu gihe impande zose, yaba ari M23 ndetse n'abandi batandukanye batagaragaye muri ibi biganiro. Urabizi yuko kenshi na kenshi ibiganiro byagiye biba hagati y'abanyekongo, byagiye bivamo amasezerano yo kugabana ubutegetsi. Kandi urabizi ko n'ubundi M23 rimwe na rimwe itangaza yuko itagabana ubutegetsi n'aba ngaba bayobowe na Tshisekedi. Ubona ko no kubyemera haracyarimo ibintu byinshi byo kugira ngo bibanze bitumurwe hagati y'abahanganye aba M23 ndetse n'abandi batemera ibiganiro byakorwa mu buryo bwaguye kandi buhuza abanyekongo. Vise, none ndabona hano biravugwa ko ngo wa munyamakuru nyuma yo kumena amabanga cyangwa se kuvuga byinshi agatanga ibyo byinshi cyane rwose, bivuga kuri M23 ngo baba bamurekuye. Bamurekuye. Amakuru twabonye nuko tuvere ubundi yarekuwe, ariko tukavuga yuko ngo yarekuwe amaze kumena amabanga yarasitanye na M23, kubera yuko urabizi ko gufata laptop we ntabwo bari bayifashe. Barangiye arahubiri arayitanga, atanga telefone ye ndetse n'amadresse y'abantu ngo bakorana na M23 bari mu murwa mukuru w'iki gihugu Kinshasa. Yego, izina yabo avuga bari hanze y'igihugu, yerekana abari mu gudu, agomba akajya atanga na adresse yabo, atanga adresse y'aho uyu muyobozi Bertrand Bisimwa ndetse na Nangababa, atanga adresse y'abayobozi batandukanye ba M23. yego, avuga yuko ngo banamutagiye ko bakorana mu itangazamakuru, ariko ngo akagenda bikopapepa abaha urutonde rw'abanyamakuru bakunda kujya mu manama ya M23, atanga imyirondoro yabo, atanga amanimero yabo ya telefone. Ubona yuko ibyo yakoze ari byo byatumye bamurekura, ariko andi makuru twabonye ko ngo batanwemereye kuzoneka mu gice kiborwa na M23. oya nayahageze bamuhambira ngo arakomeza turizwe ijisho mwa bino bite by'ikeshaza nk'uko amakuru abivuga twabonye. Urabizi yuko no kugaruka mu gitego control na M23 ni amahirwe make ko n'ubundi nabo batamuta muri yombi, nuko n'ubundi bagifata n'umujyi bari bamutaye muri yombi, kuko urabizi n'ubundi yakoreraga buno butegetsi niba yarayoboraga Radio Nationale RTNC ya Kongo. Ntabwo byoroshye yuko n'ubundi ari kubura kubera amaneko ubutegetsi bwa Kinshasa
ku buryo ajya amubwira ibibera mwa bino bice mu buryo butandukanye kandi urabizi yuko itangazamakuru burya ni ubutegetsi bwa kane kandi bugira uruhare mu guhindura ibintu byinshi. Vise mu Bubiligi rero ngo witwa ngo ni Peruruwara arashinja Kisekedi gushaka kumwivugana cyangwa se kumwicisha. Nibyo Peruruwara ni wa munyamakuru uherutse kugirwa nabi mu gihugu cy'Ububiligi, ariko akaba ari umunyamakuru w'ubundi wakunze kurangwa no kunenga ubutegetsi bwa Kinshasa. Urabizi yuko yari yakiriho miliyoni enye z'idolari zo kugira ngo atabwe muri yombi cyangwa uwabona umutwe we. Rero nyuma y'uko yakubiswe akajya kujyanwa mu bitaro atabawe n'inzego z'umutekano z'Ububiligi, yaje kuvamo ariko afite ibikomere ku maguru ndetse no mu maso. Atangaza yuko rero nta wundi washaka kumugira nabi keretse ubutegetsi bwa Kinshasa, ko Kisekedi n'abambari biwe bari bamugambaniye bakohereza amabandi kugira ngo amwice. Aravuga ati ntabwo ari njye nyine kuko hari n'abandi bagiye bitwa, hari ababuriwe irengero n'ubu tutarabona. Ati rero nta gushidikanya n'ubutegetsi bwa Kinshasa bwagira ngo mbure ubuzima. Ati ariko turabumenyesha yuko yakora cyose twabura ubuzima, hari abandi bazarwanya ubutegetsi bwe kandi babitereho. Nibyo yatangaje abitangariza radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa ndetse na televiziyo mpuzamahanga y'Abafaransa. Vise Kinshasa rero ngo hafashwe ngo abantu benshi bakekwaho kwiba ndetse no kwica abaturage. Nibyo mu bihe bitandukanye Kinshasa muri komine bita Mongafrage hagaragara ubwicanyi ndetse n'ubujura butandukanye bwagiye bukorerwa abaturage batuye muri uyu mujyi wa Kinshasa. Umutekano nazo zikorana nabo, zaba ari polisi, yaba ari igisirikare, yaba ari ameri ndetse n'indi mitwe itandukanye nka Mugondo ndetse n'indi. Bikavuga yuko abaturage bakomeje kwitura inzego z'ubutasi ndetse n'igisirikare, bakavuga bati turimo turagirwa nabi kandi inzego zanyu muyobora zibifitemo uruhare. Biravuga yuko hari abantu 5 bafashwe bari barabimonogoje cyane mu kuba baragiye bagira uruhare mu kwica abaturage ndetse no kubasahura utwabo, bagiye biba amaduka yabo bakabatega mu nzira ndetse bakanabaterefona ngo bahure bikarangira babishyira bamwe muri bo. Byavuze ko hari abafashwe ariko amazina yabo ntaratangazwa. Dutegereje yuko baza kubereka itangazamakuru kandi tukumva n'ibyo babakekaho, kuko icyatangajwe n'iki cyo kwica ndetse no kwiba abaturage nta bindi biratangazwa cyangwa bavuga igihe bazabashyikiriza ubushinjacyaha ndetse n'igihe bazabashyikiriza urukiko ntabwo biramenyekana, ariko twiteze yuko ibintu bidatinze tuzabimenya, kuko urwego rw'ubutasi rwabafungiye mu gice muri kasho ya Demiapu. Biravuga ko rero ku wa mbere cyangwa ku wa kabiri bashobora kugira icyo batangariza itangazamakuru. Tuzabikurikirana byo tuzabigeza ku byaba bitangiye kuba rero nka bya bene twabonye Igoma n'ubundi habagaho itsinda ry'abajura ryitwaga ngo ni Karanti Volere, ndetse bikaba byaravuga ko iri tsinda ryari rigizwe na bamwe mu bayobozi cyangwa se bahoze mu gisirikare ariko bafatikanyije n'abayobozi. Urumva ko ya miyoborere ya Goma yaba irimo iragenda igaragara cyangwa se icengera Kinshasa. Ese byaba biterwa n'abasirikare n'ubundi benshi twagiye tubona abantu bava hano Igoma bakajya za Kinshasa, nibo bajyanye izo tekinike. Urabona bimeze bite Vincent? Ntabwo ari babiteye kubera yuko urebye na mbere ko bageraho izipfu ndetse n'ubujura bwari buhari, aho kubona ari ikibazo cya discipline militaire mu ngabo za Kongo ndetse no mu bindi bice, yaba ari ubuyobozi yaba ari abasivile. Ubona ko discipline mu miyoborere yabo igenda iba ntayo iyanga, ukabona ko abantu bakunda ruswa, bakunda kurya ibyo bataruhiye, abapolisi, abasirikare, mu nzego z'umutekano, mu nzego z'ubutasi ndetse n'abandi. Ariko bituma bagenda bakoresha amabandi, abajura ndetse mu bundi buryo bwo gutuma basahura igihugu ndetse no gusahura abanyagihugu babiba babica. Ntabwo ari uko ari abasirikare bavuye mu mujyi wa Goma, n'ubundi yari imico wabonaga igenda iranga bamwe mu bayobozi ndetse na bamwe mu basirikare na bamwe mu bapolisi na bamwe mu bashinzwe inzego z'iperereza, ariko atari imico myiza nyine, ari imico ikwiye kugawa. Ntabwo ari uko ari abavuye i Goma, ntabwo ari uko ari abavuye i Bukavu, kuko mu bavuye i Bukavu ndetse n'abavuye i Goma harimo abeza n'ubwo harimo n'ababi, ariko ubona ari imico yagiye ibaranga mu gihe gitandukanye, uhereye ku bwa Mumbutu kugera ku bwa Kisekedi. Reka twisubire Kinshasa. Urubanza rwa Constant Mutamba rero tariki 2 rugomba kuba rusomwe z'ukwa 9 tukamenya niba agomba gufungwa cyangwa se niba arengana. Twitega iki Vincent? Icyo twatitega kirakomeye mu rubanza kubera yuko
mbere y'uko bavura amajyi ubona amatekinike yagiye abamo rimwe na rimwe bagashaka kumweguza ntibikunde, ikindi gihe perezida Tshisekedi ukabona ntabyitayeho, ariko nyuma aza kumweguza, biza kugaragara mu rubanza rwe ko habayemo ibintu byinshi bitandukanye, guterana amagambo, amayiregerarite yo kudakurikiza amategeko ndetse n'ibindi. Abantu benshi rero baritega yuko ashobora kurekurwa kubera ko bivuga ko ari tekinike zakoreshejwe kugira ngo bagaragaze yuko ubutabera butangwa, ariko abandi bake bashyigikiye M23 bakavuga bati yadushyireho impapuro zidufunga, yadushyireho impapuro zidushakisha, yategetse ko ducibwa imanza turengana, nakurikiranwe kandi ntafungwe. Ubwo n'ibivugwa ari byinshi, kadutegereza icyemezo cy'urukiko ibizavamo. Reka twigire muri update. Muri update kaduhere muri Yemen. Muri Yemen umutwe w'iterabwoba witwa Abahuti unayoboye iki gihugu cya Yemen watangaje ko wabuze minisitiri wabo w'intebe yishwe hamwe ndetse n'abandi ba minisitiri, ko byakozwe mu gitero cyagabwe na Isirayeli mu murwa mukuru w'iki gihugu witwa Sana ku munsi wo kuwa kane. Akaba atangaza yuko rero ibi bitero byabashegeshe kandi byishe abayobozi babo benshi barimo n'aba minisitiri b'intebe. Twakomereza muri Indonesia. Yego. Indonesia haravuga amakuru y'uko abantu 5 bamaze kugwa mu nkongi y'umuriro yibasiye inyubako y'inashinga amategeko y'iki gihugu. Yego. Ariko bigatsindwa abarwanya ubutegetsi bari mu bigaragambya bakavuga ati aba nibo bashobora kuba barateze iyi nkongi y'umuriro ndetse n'impfu z'aba bantu, kubera yuko byabaye mu gihe n'ubundi abigaragambiriza ku nteko ishinga amategeko bari bahari. Dusimbukiye mu mujyi wa Bukavu, abaturage baratekanye batangiye gukora bizinesi mu buryo busanzwe, kandi ubona yuko noneho uyu mujyi uri isuku kubera yuko ejo mu gihe bakoraga Sarongo, meya w'umujyi wa Bukavu ndetse na guverineri wa Sud Kivu bifatanyije n'abaturage bavuga yuko bagiye guhiga imihigo yo gukora isuku ndetse no guteza imbere ibikorwa by'umuganda bita Sarongo, bakabikora mu buryo bwo gushyiraho isuku ndetse no kwicungira umutekano, kuko bavuga bati mu gihe uno mujyi uzaba ufite isuku, umutekano nawe uzabasha kugerwaho, kuko umuturage ukeye azabasha no gutanga amakuru mu buryo bwiza, kuko abazaba yitandukanyije n'umwanda uwo ari wo wose. Abati gufite umutekano muke n'umwanda, mu gihe twaba dufite umutekano n'ibyo tuzura byose tuzabigeraho. Ati rero iki gikorwa kiduhuza cya Sarongo bizatuma tubasha gukorana neza n'ubuyobozi bwite bwa AFM 23 yaba bwa gisivile ndetse n'ubwa gisirikare. Akaba ari byo baganiriye ejo nyuma y'uko guverineri wa Sud bagaragaje uburyo umutekano mu bice bitandukanye wagiye uba mubi, ariko ugizwemo uruhare n'abaturage baje bashyigikira Wazalendo, bakitwa FARDC, bagashyigikira FDL ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro. Ariko abandi bafite igikorwa cyo kuduhuza cy'umuganda cyaba kimwe mu bintu bituma ubumwe n'ubwiyunge butera imbere, kandi bikaba twabasha kurikingiraho none uko dukorera hamwe, tukaba twanakorera hamwe mu buryo bwo umutekano ndetse no kugera ku ntego twihaye no kugena ejo hazaza h'igihugu cyacu, ndetse n'uburyo tugira uruhare mu miyoborere yacu, nta kuvuga ngo turategekwa n'umuntu twitiyemo cyangwa turategekwa n'umuntu utubahiriza amategeko, atari ku gihe cyose twaba tubahirije ibyo tugenewe n'amategeko kandi tukabihabwa ku gihe cyiza. Ati iki gikorwa cy'umuganda cyazatuberamo icyifuzo cy'umusingi w'ibyo twifuza kandi tukabigeraho mu buryo bushoboka. Tugarutse mu mujyi wa Goma nawo, nyuma y'uko havuze urufaya rw'amasasu mu mujyi wa Goma ndetse no mu nkengero z'umujyi wa Goma mu bice bya Munigi, abaturage ejo bakoze umuganda baganira n'ubuyobozi bwa AFM 23 yaba ubwa gisivile ndetse n'ubwa gisirikare, banzura yuko nabo bagiye gukomeza gufatanya guhiga abagizi ba nabi ndetse no kubashyigikira inzego z'umutekano. Banzura yuko bagiye gushyiraho inzego z'ubutabera kandi abakekwa bose ko bazajya bagezwa imbere y'ubutabera kugira ngo bikurikiranweho, kandi ko ngo biteze ko bizatanga umusaruro. Abaturage baravuga bati rero tuzakora ibishoboka byose kugira natwe tugirane mu kwicungira umutekano kandi no kugira uruhare rwacu mu bidukorerwa nk'uko babitangarije guverineri Bahati ndetse na visi guverineri Birimana. Vise rero niba rwose nta zindi update twakurekura tukaza gusubira, birumvikana mu yandi masaha mu by'ukuri tugenda tureba n'andi makuru ari buze kubagezweho.
turakoze cyane nagushimye. Alright, ngayo nguko rero ni mugenzi wacu Vincent twari dufatikanyije kubagezaho aya makuru cyangwa se izi update ku bigendanye rero n'ibikomeje kugenda bibera hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no muri aka karere k'ibiyaga bigari. Hanyuma rero nkandira kuri subscribe cyangwa se kuri sabone niba utarabikora wa muntu we. Hanyuma rwose niba wanarabikoze unkandire kunzogera uzajya ubona notification, ikindi unkandire like ndetse unasharinge kugira ngo dukomeze kugenda dufatikanya kwagura umuyoboro. Turabakunda cyane, mukomeze munogerwe na gahunda za Jeune Official. Ciao.